ayiwe mbega uburangazi uburangazi kuki murangaye bavandimwe ikimana itabakoreye niki nabaye maso mukita kwiherezo uwanze kwihana ubusambanyi urushaho gukabya ingeso inyamara muvandimwe imana irakwinginga kugira ngo uhindukire kuko nimba udahindukiye igihe ni gito cyane abantu bakakureba bakakuyoberwa icyo gihe ushobora kurwara sida icyo gihe ushobora kuba ufite amafaranga ukajya mu busambanyi ukibwira ko kujya mu busambanyi ushoramo amafaranga imana yaguhaye akaba ariho urangarira ukibwira ko ariho ibisubizo bihari icyo gihe ayo mafaranga imana ikayakwambura kugira ngo nibyo wakoraga bidahesha imana icyubahiro mbese ntuwongere kubikora imana nanone muri iyi minsi yarangendereye nari niryamiye iwanjye mu bicuku bya nijoro mareka witeka arangenderera amaze kungenderera arambwira ngo haguruka utume ku banyarwanda no ku bantu baturi isi hirya no hino ndamubaza ngo urashaka kundi imiki ku banyarwanda no ku bantu baturi isi hirya no hino mareka witeka yamfashe ukuboko afashe ukuboko mbona turasohotse mbona ari kunzengurutsa karitsiye y'ahantu ntuye mareka witeka twari kumwe mu bisobanuro yambaga imana ifite ibicuro ndamubaza ngo ibicuro imana ifite nibyiki Imana igiye kugeza ibirenge ku isi nimara kugeza ibirenge ku isi kuko ikumbi abantu baturi isi hirya no hino izakora ikintu cyitwa ubutembere reka nkubwire ngo hereze Imana icyoro kuko igiye gutembera mu isi muraho neza bene data dusangiye gucungurwa kw'amaraso ya Yesu Kristo mwami wacu kandi umukiza wacu dusuhuje abantu bakurikirana Baraka TV aho muherereye hose hirya no hino mu gihugu ndetse no hanze y'igihugu turabasuhuje abari muri Amerika abari muri Canada abari muri Buraya abari mu Burusiya abari mu Burundi abari muri Kenya mbese abari muri Uganda mwese aho muherereye turabasuhuje nimugire amahoro ya Kristo Yesu Imana ibashyigikire mushobora kuba mutanzi nitwa Habumugisha Joeli ndi umugabo ndubatse mfite umudamu n'abana batatu ariko tubyara kabiri byumvikane ko ndi papa w'impanga Imana ishimwe kuko mu rubyaro yampaye no kubyara impanga ihabwa icyubahiro mbarizwa muri ADPR itorero ni kami paruwasi ni Kinyinya Ururembo n'umujyi wa Kigali Imana ishimwe nkaba ndi n'umuyobozi uzwi kuri gurupe yitwa Iriba ya Sipi iriba ya sipi ikorera mu rugo iwanjye tuba dufite ibihe byiza cyane dusenga ku wa gatandatu nibwo tuba dufite iteraniro mu rugo iwanjye Yesu aduhana umugisha ngejejwe hano no kubagezaho ubutumwa bwiza bwa Kristo yabashije kubantumaho Yesu adushyigikire ariko mbere yo kubutanga reka tubanze dufate umwanya wo kwegera Imana tubanze dusenge kugira ngo ubutumwa tugiye gutanga ababukurikirana hirya no hino bubashe kubagirira umumaro kandi bubashe kugira icyo buhindura ku mitima yanyu Imana yacu iduhane umugisha Yesu adushyigikire Imana ikiranuka Imana iri hejuru y'amajuru Imana yabayeho byose bitarabaho Imana yanditse kirede z'inyanja turagushimiye cyane kuko wemeye ko uyu mwanya nyagora ku ngoma tuba turi kuri kamera Kristo tubwira abantu ibyo wabashije kuba dutuma nyagora ku ngoma nyemerera rero Kristo haleluya haleluya uyu mwanya ngiye gufata uwiteka nyiringabo gitare gikomeye ntangariza abantu baherereye hirya no hino Kristo mwami mu gihugu ndetse no hirya no hino ku isi ndasenze kugira ngo uwiteka nyiringabo gitare gikomeye wururukire kuganza kandi umwanya mara Kristo ndi gutangariza abantu ibyo babantumye unyemerere haleluya Mana data wa twese uri mu ijuru ukorane nanjye kandi ubu butumwa ngiye gutangariza ubwoko bwawe bubashe kubagirira umumaro kandi washe guhindura imitima ya benshi Uwiteka nyiringabo gitare gikomeye weshi cyuba bagatse abanyamahanga ubutumwa buhindura bakomeye bube ubutumwa buhindura boroheje nyizina rya Yesu Kristo wa Nazareti amena Imana ishimwe kandi yabwe icyubahiro ubutumwa afite buratangizwa n'indirimbo yiswe uburangazi Imana idufashe iravuga ngo ayiwe mbega uburangazi
kuki murangaye bavandimwe ibyo Imana itabakoreye niki mwabaye maso mukita kwiherezo ayiwe Beguburangaza uburangazi kuki murangaye bavandimwe Imana itabakoreye niki mwabaye maso mukita kwihere warabipinze ariko reka nkubwire ibyanyuma ndakubwira nshize amanga nushaka umpinge ndakubwira nshize amanga nushaka unyange ibya mbere warabipinze Pinza ariko reka nkubwire ibyanyuma ayiwe mbega uburangazi uburangazi kuki murangaye bavandimwe ibyo Imana itabakoreye niki mwabaye maso mukita kwiherezo dore wanze kwihana ubusambanyi urushaho gukabya ingeso igihe nigito bakakureba bakakuyoberwa ayiwe mbega uburangazi uburangazi kuki murangaye bavandimwe icyo Imana itabakoreye niki mwabaye maso mukita kwiherezo dore wanze kwihana ubusambanyi urushaho gukabya ingeso igihe nigito bakakureba bakakuyoberwa ayiwe mbega uburangazi uburangazi kuki murangaye bavandimwe icyo Imana itabakoreye niki mwabaye maso mukita kwiherezo abarozi Imana izaba bazi insengero zayo we abarozi Imana izaba bazi insengero zayo we imfubyi zirarira ababyeyi bagataka ayi ayo marira yose mumenye ko yageze mu ijuru abarozi Imana izaba bazi insengero zayo we abarozi Imana izaba bazi insengero zayo we imfubyi zirarira ababyeyi bagataka ayi ayo marira yose mumenye ko yageze mu ijuru databuja ibyo waduhaye turabivuze dukarabiye imbere yabo batazavuga ngo ntibumvise turabivuze Imana idufashe kandi Imana itugire neza mu izina rya Yesu Kristo tumaze kuririmba indirimbo ivuga ngo ayiwe mbega uburangazi kuki murangaye bavandimwe icyo Imana itabakoreye niki mwabaye maso mukita kwiherezo Imana idufashe umuririmbyi aravuze ngo kuki murangaye urambaza ati ni ibiki abantu barangariyemo bamwe barangariye mu busambanyi abandi barangariye mu bujura abandi barangariye mu bwibone abandi barangariye mu businzi abandi barangariye kuroga no kuraguza abandi barangariye guterekera abandi barangariye mu byaha bitandukanye mu magambo y'urukozasoni abantu barangariye mu butinganyi abantu barangariye mbese mu byaha bigiye bitandukanye mbese bibasha kudahesha na ry'Uwiteka icyubahiro abandi barangariye mu kugambanirana niki Imana itabakoreye bavandimwe mwabaye maso mukita kwiherezo Imana irashaka ko muhindukira mukareka ibyaha n'ibisa n'ibyaha Imana idufashe kandi tugire neza
abandi barangariye mu bwibone, abandi barangariye mu gumbese mu kwambara imyambaro idahesha icyubahiro, abadamu benshi n'abakobwa benshi barangariye mu myambaro, barangariye mu gukora ibanezeza, abagabo benshi bari kwambara imyambaro idahesha icyubahiro. Imana idahesha icyubahiro, Imana irababwira ati mwabaye maso mugahindukira mukita ku herezo ryanyu. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. Umuririmbyi aravuze ngo ndore wanze kwihana ubusambanyi urushaho gukabya ingeso, inyamara muvandimwe Imana irakwinginga kugira ngo uhindukire, kuko nimba udahindukiye igihe ni gito cyane abantu bakakureba bakakuyoberwa. Icyo gihe ushobora kurwara sida, icyo gihe ushobora kuba ufite amafaranga ukajya mu busambanyi, ukibwira ko kujya mu busambanyi ushoramo amafaranga Imana yaguhaye akaba ariho urangarira, ukibwira ko ariho ibisubizo bihari. Icyo gihe ayo mafaranga Imana ikayakwambura kugira ngo nibyo wakoraga bidahesha Imana icyubahiro, mbese ntuwongere kubikora. Imana idufashe kandi Imana tugire neza. Imana muri iyi minsi yarambwiye ngo abantu bari gushaka iby'Imana ariko ntibashaka Imana. Aka kantu unyemerere ukumve cyane, abantu baragashaka kumva ko Imana ibahaye parado, abantu bagashaka kumva ko Imana ibagize abakire, abantu bagashaka kumva ko Imana ibahaye amazu meza, abantu barashaka kumva ko Imana ibahaye amaperime, abantu barashaka kumva ko Imana ibahaye kujya kwiga hanze, ariko ntabwo bashaka Imana. Abantu barashaka kumva ko bagiye kuba abacuruzi bakomeye mu mujyi Mateusi, cyangwa se bakaba bagiye gucuruza hanze hirya no hino, ariko ntabwo bashaka Imana. Imana mbere yo gushaka ibyo byose, nimubanze mushake Imana. Mubanze mushake Imana. Jambo ry'Imana avuga ngo nimushake Uwiteka bigishoboka ko abonwa. Nimumwambaze akiri bugufi. Umunyabyaha areke ingeso ze. Ukiranirwa areke ibyo yibwira. Mugarukire Uwiteka nawe arabagarukira. Mugarukire Imana yanyu kuko izababarira rwose pe. Jambo ry'Imana riri muri Matayo ibice 5:13, ni jambo rivuga ngo muri umunyu w'isi, mbese umunyu nukayuka uzaryoshywa n'iki? Jambo ravuga ngo ubwo ntacyo uba ukimaze keretse kujugunywa hanze abantu bakawukandagira. None bavandimwe, muri umunyu, awerereye wose wumve kuri umunyu w'isi. Agakiza urimo karagereranywa n'umunyu, agakiza ufite karagereranywa n'umunyu. None agakiza ufite nikakuvamo urumva uzaba ukimaze iki? Jambo ravuze ngo nta kintu uwo munyu uba ukimaze keretse kujugunywa. Bishatse kuvuga ngo hari abantu benshi bafite agakiza, cyangwa se barambitse agakiza tuvuge ngo bagiye gusorwa bagakurwa mu nzu yitiriwe izina ry'Uwiteka, kuko bahawe agakiza bageze mu nzu yitiriwe izina ry'Uwiteka ntibakomeza gukizwa, ahubwo babasha gukora ibyaha bitandukanye. Ndagira ngo mbabwire ngo Imana irashaka ko muhindukira. Muri iminsi Imana yampaye ijambo ndikubwira abantu riri mu gitabo cy'imigani 28:6, riravuga ngo umukene ugenda ari inyangamugayo aruta ikigenge naho cyaba ari igikire. None bavandimwe, umukene ugenda ari inyangamugayo aruta ikigenge naho cyaba ari igikire. Imana yarambwiye ngo muri iyi minsi abavuga butumwa benshi bari kubwiriza mu nsengero zigiye zitandukanye, bakabwiriza no ku ma YouTube atandukanye nk'uko ndi kwabwiriza, ariko muri bo bakaba badafite ubunyangamugayo. Ndagira ngo nkubwire ngo ubwo uri gukorera inyuma ya zero. Imana yarambwiye ngo muri iyi minsi abantu benshi bari kuririmba, bakaririmba indirimbo zifasha ubwoko bw'Imana, bakaba abahanzi ndetse bakaba n'abastari, inyuma ya zero. Nawe uri hirya no hino, nimba ubwiriza ukurikirana ubutumwa, urasabwa guhindukira, kubera kuko Imana irashaka ko muyikorera ariko mufite ubunyangamugayo. Imana idufashe. Imana yarambwiye ngo abantu benshi muri iyi minsi bafite urukundo kabisa, barashishikaye mu rukundo, barafasha abakene, bagafasha abatishoboye, ariko mu buryo bw'umwuka ugasanga muri bo nta bunyangamugayo bafite. Shatse kuvuga ngo gufasha ni byiza, kwitanga ni byiza, kwitangira umuntu ni byiza, ariko kubikora udafite ubunyangamugayo byose imbere y'Imana ni ubusa. Imana irashaka ngo muyikorere ariko mufite kuba ubunyangamugayo muri mwe. Hari n'abashumba bashumbye abakristo ariko muri bo badafite ubunyangamugayo bavandi. Ndagira ngo nkubwire ngo abushumbye udafite ubunyangamugayo byose ni ubusa.
mu buryo bw'umubiri urashumbye ariko mu buryo bw'umwuka hari uburyo Imana ikubona. Imana irashaka ko muyikorera ariko mufite ubunyangamugayo. Hari n'abapastori badafite ubunyangamugayo, hari n'abarimu badafite ubunyangamugayo, hari n'abahanuzi badafite ubunyangamugayo. Akaba yaba ari umuhanuzi akerekwa ibihishwe, akerekwa mbese ibintu bikomeye kandi ajya avuze bigasohora, ariko mu buryo bw'umwuka akaba yarazimiye, akaba adafite ubunyangamugayo. Akaba ari umuntu ubasha gusengera abantu, akabakora za deliverance zitandukanye, akarambika abantu ibiganza bagakira bakaba bazima, ariko mu buryo bw'umwuka bakaba barazimiye. Icyo Imana ishaka ni uko muyikorera ariko mufite ubunyangamugayo. Ijambo ry'Imana umuririmbyi aravuga ngo Yesu umwami ni utubaza ati ninde ntumye mu murima wanjye. Hari abantu benshi bazimiye batamenye umwami Yesu Kristo. Muze tujye kubabwira inkuru y'agakiza k'ijambo ryande rya Yesu Kristo. Ndagira ngo mbabwire ngo icyo Yesu ashaka nuko mwamuhindukirira, nuko mwakorera Imana ariko mufite ubunyangamugayo muri byose. Ndagira ngo nkubwire ngo abo bantu badafite ubunyangamugayo bafitanye ikibazo n'Imana. Abo bantu badafite ubunyangamugayo mbese bitegure ko nimba Imana igiye guhemba no guhana abanyabyaha, abo ngabo bakorera Imana nabo badafite ubunyangamugayo, ndababwira ngo namwe nimwitegure guhana. Niko bimeze. Kuko nimba ukorera Imana udafite ubunyangamugayo, ugira ibinyoma muri wowe, nta kuri ugira, ukora umurimo w'Imana ari kubesha, ukora umurimo w'Imana udafite ukuri, ukora umurimo w'Imana mbese ugaragara nk'uyikorera ariko muri wowe ufite utundi tuntu wishingikirijeho, ukorera Imana ariko udakijijwe. Ijambo ry'Imana avuga ngo nzahagarara ku bitugu by'abapfapfa kugira ngo mbashe kumenyesha ubwoko bwanjye inzira y'agakiza. Birashoboka rero mu gihe ukorera Imana udafite ubunyangamugayo, byumvikane ko Imana iri gukorera, iri guhagarara ku bitugu byawe ikamenyesha abantu inzira y'agakiza. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. Imana nanone muri iyi minsi yarangendereye. Nari niryamiye iwanjye mu bicuku bya nijoro, mareka witeka arangenderera. Amaze kungenderera arambwira ngo haguruka utume ku Banyarwanda no ku bantu baturi isi hirya no hino. Ndamubaza ngo urashaka kuntuma iki ku Banyarwanda no ku bantu baturi isi hirya no hino? Mareka witeka yamfashe ukuboko, afashe ukuboko mbona turasohotse, mbona ari kunzengurutsa karitsiye y'ahantu ntuye. Mareka witeka twari kumwe mu bisobanuro yambaga, yagendaga asobanurira numva ijwi rivugira muri we ngo ibicuro, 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 ibicuro. Mubaza iby'ibyo bicuro, arangije arambwira ngo Imana ifite ibicuro. Ndamubaza ngo ibicuro Imana ifite ni iby'iki? Nibihe? Bishatse kuvuga iki? Arangije arambwira ngo Imana ikumbuye abantu. Ahantu herereye gutangarije itangazo rikubwira ngo Imana iragukumbuye. Imana irangije irambwira ngo ikumbuye abantu. Arangije arasobanura marayika twari kumwe, arambwira ngo kubw'urwo rukumbuzi Imana igiye kugeza ibirenge ku isi. Nimara kugeza ibirenge ku isi, kuko ikumbuye abantu baturi isi hirya no hino, izakora ikintu cyitwa ubutembere. Reka nkubwire ngo hereza Imana icyoro kuko igiye gutembera mu isi. Aho uherereye hose, uriwe wese, Imana igiye gutembera. Irangije irambwira ngo maze gukora ubwo butembere ku isi, numvisha ibirenge byanjye bimaze gushira urukumbuzi ku isi, nzakora icyitwa gukomanga urugo rwa buri wese uzaba uri mu gihugu azaba aherereyemo. Ubwo natwe bari mu Rwanda bishatse kuvuga ngo Imana izakomanga urugo rwa buri munyarwanda wese uko ari kose, ukomeye, uworoheje, umukire, umukene, umushumba, umupastori, umukristo, umuhanuzi, uhanurirwa, mwese Imana igiye kubakomanga kandi muyitegure. Imana irangije irambwira ngo ikimara gukomanga urugo rwa buri wese, izakora icyitwa umugore n'umugabo bazaba bari muri urwo rugo bazaha Imana karibu. Nibamara guha Imana karibu rero,
bazahita bicaza Imana muri saro yabo. Nibamara kwicaza Imana muri saro yayo, ngo bazakorana icyitwa ikiganiro. Nibamara gukorana ikiganiro n'Imana, noneho Imana imaze kuganira nabo, bazakora icyitwa guhaguruka umugore n'umugabo bahoberane n'Imana. Mumbwirire awerereye ngo Imana igiye guhobera buri wese uri hirya no hino ku isi. Imana idufashe. Imana irangije irambwira ngo ikimara guhobera umugore n'umugabo bazakora icyitwa guhana ibiganza. Bakimara guhana ibiganza, Imana yarambwiye ngo imbere ya buri wese hazaza mudasobwa. Iyi mudasobwa izaba yanditsemo imirimo yose wakoze n'icyo ukwiye. Shatse kuvuga ngo izaba yanditsemo uko wagenze kose. Nimba warakore Imana ukiranuka bizaba byanditsemo. Nimba warakore Imana uyiryarya bizaba byanditsemo. Nimba warakore Imana ufite ibindi wishingikirijeho bizaba byanditsemo. Nimba warakore Imana uteka umutwe ku bantu nabyo bizaba byanditsemo. Nimba se uko witwaye kose n'imirimo yawe yose bizaba byanditse mwiyo mudasobwa cyangwa se computer. Ukimara kwisomera n'igihembo uzabukwiye kizahita kiyandika muri iyo computer. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza, idufashe gusobanukirwa mu izina rya Yesu Kristo. Imana irangije irambwira ngo buri wese aho aherereye irambwira ngo ikimara gukomanga umugore n'umugabo bamaze guhana ibiganza, bamaze gushyira urukumbuzi, hazakora icyitwa gukomanga buri cyumba kizaba kiri mu nzu iyo ariyo yose. N'ibyumba bizakomangwa abavandi nshuti zanjye, n'ibyumba bizakomangwa. Akimara gukomanga icyumba, buri mwana uzaba uri muri iyo nzu azakora icyitwa nanone gusuhuzanya n'Imana. Uzaba uri muri iyo nzu, uzaba uryamye, azasuhuzanya n'Imana. Bamaze gusuhuzanya n'Imana, n'ubundi bazakora icyitwa guhana iki ibiganza. Imana irangije irambwira ngo imirimo ya buri wese, ibyo wakoze, uko witwaye, imikorere yawe yose izasobanukira mu guhuza ibiganza n'Imana. Imana idufashe kandi itugire neza. Imana irangije irambwira ngo kubw'urwo rukumbuzi kumbuye abantu, abakristo izabasuhuza n'abapagani izabasuhuza, ngo kuko bose baremwe n'Imana. Hari abantu bajya bavuga ngo umunyabyaha si uw'Imana, n'uw'Imana ariko ntabwo ari umwana w'Imana. Kuba umuntu w'Imana no kuba umwana w'Imana biratandukanye. Abapagani rero turabahumurije tubabwira ngo muri abantu b'Imana. Niyo mpamvu Imana ibadutumaho kugira ngo namwe mugerageze muhindukire, mwihane ibyaha n'ibisa nabyo, amaze muhite muhinduka abana b'iki b'Imana. Mwaremwe n'Imana, ariko ntabwo bishatse kuvuga ko muri abana b'iki b'Imana. Imana idufashe kandi tugire neza. Ushobora kuba udukurikiranye kuri kamera ariko ukaba uri umuntu w'Imana, ariko ukaba utari umwana w'Imana. Imana irambwira ngo rero mugerageze mwitegure Imana, kubera ko buri wese aho aherereye uko ari kose, akomeye, yoroheje, umukire, umukene, uwo ari we wese, umunyabyaha, ukiranuka, uwo ari we wese, Imana izamusuhuza. Imana idufashe kandi tugire neza. Imana irangije irambwira ngo yasoje imbwira ngo nzababwire ngo buri wese nagende yitegure Imana. Uku kwitegura Imana mbabwiye ntabwo ari ukujya gufata amazu yanyu ngo muyashyiremo amarangi. Oya, uku kwitegura Imana mbabwiye ntabwo ari ukwambara neza ngo mwitegure Imana. Uku kwitegura Imana mbabwiye ntabwo ari ukujya guhaha ngo muteke mwitegure Imana. Oya, buri wese nategura umutima wiwe, ategura icyumba cyiwe, ategura inzu y'umutima wiwe, namara gutegura umutima wiwe yitegure ko Uwiteka azakomanga, yamara kumukomanga akamusuhuza. Bishatse kuvuga ngo Uwiteka agiye gusuhuza buri wese aho aherereye. Imana idufashe kandi Imana itugire neza mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo ry'Imana riri hariya mu Byahishuwe 3:15, reka turisome twumve ikiri ijambo ritubwiye. Imana idufashe. Iri jambo tugiye gusoma riravuze ngo nzi imirimo yawe,
yuko udakonje kandi ntubire. Iyaba wari ukonje cyangwa wari ubize. Nuko rero kuko urakaza uyazi udakonje ntubire, ngiye kukuruka kuko uvuga uti ndi umukire, ndatunze ndatunganiwe, ntacyo nkennye. Utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa, uri umukene, uri n'impumyi, ndetse wambaye ubusa. Ndore ndakugira inama, ungure izaba yatunganyirijwe mu ruganda, ubone ukuba umutunzi, kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara, kandi ungureho n'umuti wo gusiga ku maso yawe kugira ngo uhumuke. Abo nkunda bose ndabacanga abantu ibihano. Nuko rero gira umwete wihane. Ndore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi, zinjiriwe dusangire. Unesha nzamuha kwicarana nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami, kuko nanjye nanesheje nicarana na Data ku ntebe. Ufite ugutwi niyumve ibyo Umwuka abwira amatorero. Muvandimwe mwene Data, tangarije itangazo rikubwira ngo Imana izi imirimo yawe yose. Niyo mpamvu iriya computer izashyirwa imbere yawe kugira ngo imirimo yawe yose wakoze izajye ku mugaragaro. Nuzabukwiriye ibihembo, Imana izaguhemba. Bishatse kuvuga ngo nuzabukwiriye n'igihano, nanone Imana izaguhana. Mesaje Imana yambaye kubagezaho niyo ngiyo. Buri wese asuzuma umutima we, yitegure Imana ategure umutima we, kubera kuko Imana ije gusura buri wese aho aherereye. Yesu adufashe kandi atugire neza. Muririmbyi yararimbye ngo Satani ari kunyanyagiza, mwirinde gutoragura. Bavandimwe bene Data, aho muherereye hose Satani yanyanyagije ubusambanyi, mwirinde gutoragura. Yanyanyagije wese, mwirinde gutoragura. Yanyanyagije kwikinisha, mwirinde gutoragura. Yanyanyagije ku butinganyi, mwirinde gutoragura. Yanyanyagije ibyaha bigiye bitandukanye, namwe mwirinde gutoragura. Yanyanyagije amagambo y'amanzwa, mwirinde gutoragura. Satani yanyanyagize ibintu bitandukanye, namwe mwirinde gutoragura. Yesu adufashe kandi atugire neza. Mesaje Uwiteka arabamye kubagezaho niyo. Yesu aduhana umugisha. Murakoze cyane, Imana ibarinde. Reka dusoze tubasengera kugira ngo Uwiteka abashyigikire, kandi ubutumwa arusheho kubasobanurira uburyo njyewe ntabashije kubasobanurira. Mwami Yesu, Imana ikomeye, Imana ikiranuka, Imana iri hejuru y'amajuru, Imana yabayeho byose bitarabaho, Imana yanditse ikirere ndende z'inyanja. Turagushimiye Yesu Kristo, kuko uri ugushimwa. Uwiteka nyirigabo gitare gikomeye, ubutumwa wampaye kugeza ku bwoko bwawe, ku bantu bawe wiremeye, Mana mubashikijeho. Unyemerere rero buri wese ategure umutima we mu izina rya Yesu Kristo. Abagabo bakwitegure, abasore bakwitegure, abakobwa bakwitegure. Haleluya, haleluya, mwami w'abami. Abadamu bakwitegure, kandi buri wese Kristo abashe kukwitegura, kubera kuko Kristo ugiye gusura buri wese uko abitangaje. Ndaseze ubutumwa ubashe guhindura imitima we mu izina rya Yesu Kristo. Uhindura imitima y'abakomeye n'ababoheje, uhindura imitima y'abakire n'abakene, uhindura umutima Kristo y'abantu bagiye kudukurikirana hirya no hino. Urakoze rero kumvise gusenga, kandi urakoze ko ushyigikiye ubutumwa waduhaye kugeza ku bwoko bwawe. Ubukurikirana uri muri Amerika, uri muri Canada, uri mu Burayi, uri mu Burusiya, haleluya, uri muri Suwede, amina. Abawukurikira bari hirya no hino ku isi, ndetse n'abari mu gihugu cyacu, ubashe kubahindura, kandi buri wese abashe guhindukirwa umushyitsi n'iyi mesaje waduhaye. Urakoze rero kumvise gusenga, kandi urakoze ko mwami w'abami ushyigikiye ubutumwa, buri wese akabasha guhindurwa umuro wawe kuko Kristo watangamiye kukubonera mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze kumvise gusenga, kandi urakoze kudushyigikiye mu izina rya Yesu Kristo.